Patience ni izina rihabwa umwana w'umukobwa cyangwa se umuhungu rikaba rikomoka mu rurimi rw'icyongereza rikaba risobanura kwihangana. Kubemera ibijyanye n'ijuru bavuga ko iri zina ari rimwe mu ndangagaciro zirindwi z'ijuru cyangwa se Seven Heavenly Virtues mu rurimi rw'icyongereza, aho bavuga ko izo ndangagaciro ari urukundo, ubudakemwa, umwete, kwicisha bugufi, ineza, kwitonda ndetse no kwihangana. Imbuga zitandukanye za internet zirimo na Baby Names zigaragaza ko ijambo patience ryakuwe mu kiratini kuri paciencia, naryo ryakomotse kuri pati risobanura kubabara cyangwa se gukubitika. Mu bizerera mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare rimwe ari wo w'amahirwe kuri ba patience. Rimwe mu mazina y'utubyiniriro akunze guhabwa ba patience harimo Pat. Iri zina kandi bivugwa ko ryahimbwe n'abapuritani mu mwaka w'igihumbi magana atandatu ndetse ryakunzwe cyane mu myaka itandukanye, aha twavuga nko mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo inani, aho ryiswe abagera ku bihumbi bitanu magana inani mirongo icyenda na babiri. Ni izina ariko kandi bigaragara ko ryakunzwe gake muri Amerika, ariko kandi ryaje mu mazina igihumbi yakunzwe cyane muri Amerika hagati y'umwaka w'igihumbi magana inani mirongo icyenda na kane n'uw'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane, ariko kandi no mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe ryari ku mwanya wa magana inani mirongo ine na gatatu mu mazina yari akunzwe cyane. Burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga ba patience. Patience akunze kuba ari umuntu uhora ashaka kongera ubumenyi ndetse akunze kuba ari umuhanga kandi burya ngo azi kuganira. Akunze kuba ahanga udushya mu byo akora, akunda ibanga ndetse no gukorera mu ibanga, kandi ukunze gusanga ari wa muntu udapfa gushamadukira ibyo abonye byose. Patience kandi gukunze gusanga ari umuntu ukunda gutegereza kandi ntacike intege. Patience kandi ngo akunze kuba ari umuntu urangwa no kugira igikundiro, icyo yiyemeje ngo abayumva yakigeraho ntakabuza, ndetse akunze kuba agira ibakwe kandi azi gukemura ibibazo, cyane ko ngo akunze kuba yifitemo ubushobozi bwo kuyobora. Patience kandi gukunze gusanga ari umuntu utuje kandi ugira imico myiza, ndetse akaba akunda ibijyanye n'imyemerere ye kandi akabigenderamo, kandi ugasanga ari uwo kwizerwa. Bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Patience Korea, umwongereza wari waravutse mu w'igihumbi magana cyenda na cumi, gusa yitabye Imana mu w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na karindwi, akaba yaramenyekanye cyane kubera gukina filimi. Undi ni Patience Dabani, umunyagabo nawe wavutse mu w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na rimwe, akaba yaramenyekanye cyane kubera kuririmba. Mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Patience, twifashishije imbuga zitandukanye zirimo Baby Names na Nameberry.